Yego, aka ngaka rero ni urugarura nako kajya mu miti igarura ibyibwe. Iyo umujura rero yakwibaga waragendaga ukareba agahu k'ihene yipfishije. Ni ukuvuga ngo ni ihene yipfishije ariko iyo hene yipfishije yabaga yaguye nk'ahantu ku gasozi yabyimbyinda wakoreshaga urwo ruhu rw'ihene yipfishije. Wafataga urwo ruhu rero ukarufata ukagenda ukareba ya sekuru ya kera imwe ifite imikondo ibiri ugashaka uru rugarura ukarushyira mu isekuru wamara gushyiramo uru rugarura mu isekuru ugafata n'undi bita umumena amabuye umushengeshe umugobora umugendajuru umunyagasozi ugafata n'umumanura nkuba ugafata umukorokombe warangiza byose ukabishyira muri iyo sekuru ugafata kagahu wakuye ku ihene yipfishije ni kwa kundi usanga ihene yapfuye yabyimbyinda kwa kundi ubona nk'ihene yapfuye uye utazi cyayishe ukabona nk'ihene y'umukara ihene ubundi bari ihene y'umukara yipfishije yabyimbye nk'inda iyo hene y'umukara rero urwo ruhu ni rwukuraho wamara kurukuraho ukaruzana ukarushyira hehe urwo ruhu ukarushyira ukaruzana hafi ukaruzana ku isekuru iyo sekuru rero uba washyizemo ya miti nakubwiye wamara gushyiramo ya miti nakubwiye ugafata urwo ruhu ukarutwikiriza iyo sekuru washyizemo imiti warangiza ugafata udukoni tubiri tw'umusabanyama ugakomanga kuri urwo ruhu urumva yo ufashe ya miti ukayishyira mu isekuru ugafata rwa ruhu rw'ihene yipfishije ukarurambura kuri ya sekuru ukazirika bikamera nk'ingoma noneho ugafata twa dukoni tubiri tw'umusabanyama ugatangira ugakomanga ugakomangisha twa duti tubiri tw'umusabanyama uvuga uti umujura wanyibye akantwarira ingurube agira amahoro aruko ingurube yanjye yigaruye ako kanya rero iyi ngurube atarayiga ahita yigarura kandi akayigarura yabyimbyinda niyo mpamvu uzabona abajura babyimbyinda igiye guturika abantu benshi cyane bakoresha umusaba nyama udukoni tubiri tw'umusaba nyama bagakomanga kuri rwa ruhu rw'intumbi ihene yipfishije bavuga bati umujura wanyibye abyimbinda kugeza igihe angaruriye ibyanjye yatwaye buri uko ukomanga kuri rwa ruhu ukomangisha uduti tubiri tw'umusaba nyama ugakomanga uvuga uti umujura wanyibye ihene yanjye agira amahoro ari uko angaruriye ihene yanjye yatwaye umujura wanyibye ihene abyimbinda agira amahoro aruko angaruriye ihene yanjye yapfuye buruko ukomanga rero kuri urwo ruhu rw'ihene yipfishije buruko ukomanga ukoresheje uduti tubiri tw'umusabanyama buruko urimo gukomanga ukomanga uvuga uti umujura wanyibye abyimbinda agira amahoro aruko angaruriye ibintu byanjye abyimbinda uwo mujura abyimbinda kugeza igihe angaruriye ibintu byanjye yibye ngwino njye kukwereka wa mujura rwaruheruka wamaye namufashe nguyu hano rwose rwaruheruka wamaye namufashe nguyu hano wamumbonera yangije inkwavu zacu niwe wazibye ibintu byose twari twarabitsemo hano inkoko niwe wazitwaye n'ingurube zacu niwe wazangije uru ruhereko rero ndagira ngo numara namara kwishyura ibyo yatwaye byose agomba kuza hano n'ababyeyi bakishyura ibi bintu byose uyu mujura yangije harimo ibintu byinshi yagiye atwara harimo inkwavu durahanga hose niwe wahashenye kandi yagiye anurira agaca no hejuru inkwavu akazitwara agatwara ibintu byinshi ndetse n'ingurube ibintu turi bumwishyuze turamwishyuza nk'ibintu bigera kuri 500 ubu ko mubona hano amaze amasaha atatu kuhava byamunaniye ararwana n'ingufuri none rero ikintu ngira ngo dutegeke umuryango w'iwabo ni uko bagomba kutwishyura byibuze bibaye makeya bakatwishyura ibintu bihwanye n'amafaranga 500 kubera ko ntago twabyihanganira ibi bintu bimaze igihe kinini cyane kandi ibintu yibye hano ni byinshi ibyo uru rugo yari yararujengereje arara amajoro nta nkoko tukigira nta nkwavu tukigira
rero niyo mpamvu nababwiraga nti rero icyo twavuga cyose agomba kwishyura amafaranga twatakaje agomba kwishyura ibintu byose yagiye yiba amadirishya yarayaciye inzugi yaraziciye ariko nataduha amafaranga 500,000 ntago ari buve hano muzi umudufashe rwose muhakura ruko amajije kwishyura 500,000 kandi ibyo 500,000 agomba byishyure kugira ngo abone kuva aha hantu niyo mpamvu nababwiraga ni rero muzi uyu mujura tugomba kumuca mana amafaranga yose ibintu byose yagiye yangiza agombe abitwishyure agomba tugarurire inkwavu zacu yatwaye atugarurire inkwavu zacu yatwaye atugarurire amahene yacu yatwaye atugarurire n'ingurube zacu yatwaye byibuze nitumushyiriramo imbabazi agomba ashaka amafaranga 500,000 kugira ngo tubashe kumurekura kugira ngo abashe kuva aha hantu kuko natatubonera 500,000 ntago ari buhave agomba kudushakira byibuze amafaranga nk'500,000 kugira ngo agombe kuva aha hantu kuko ntago natayishyura ntago ari buhave ntago ari buhave inkwavu zose yarazimaze inkwavu zose yarazangije wa mujura ugomba iwanyu twabahamagaye uyu mujura rero kwangango agomba kutwishyura ibintu byose yangije natabitwishyura nagava hano uru ruhereko rero ni uruhereko twakuye Tanzania uru ruhereko uramutse urushaka nawe kugira ngo rukurindire inzu uburyo umuntu wese uzajya utekereza kuzajya kwiba azajya hafata ushaka kugira ngo tuguhure uruhereko ku buryo nta mujura wakongera kukwibira inzu cyangwa se ngagucira ingufuri cyangwa se ngakwangiriza ibintu ushaka kugira ngo uru ruhereko tuzaruguhe kugira ngo rujye rukurindira abantu bashaka kukwicira nk'ingufuri waduhamagara kuri 079 192017 byibuze waduhamagara kuri 079 192017 waduhamagara kuri 079 192017 079 192017